Reka twongeye kwasuza abashuti za Property in Rwanda. Ibisanzwe amazina yanjye nitwa Emile. Uyu munsi rero twabazaniye inzu nziza cyane, inzu y'akataraboneka, inzu nziza cyane wakishimira kugura ugatura ahantu heza, inzu iri modern house nkuko muri kubona kuri video. Turi Kigali rero nk'ibisanzwe turi ahantu hazwi nka Kinyinya, ni ahantu heza cyane hafi urenze gato kuri gara Kinyinya cyangwa se kuri Kepler University. Ni ahantu heza cyane ko muraza kubona kuri neighborhood bari kubaka apartment. Ni ahantu heza cyane wakishimira gutura. Dufite inzu rero iri modern, inzu nziza cyane tugurisha miliyoni 140. Ni amafaranga ushobora kuza waba interest tukaguha discount cyangwa se negotiable, well negotiable, na amafaranga twakumvikana. Ni inzu nziza cyane nkuko muraza kubona kuri video rero, igizwe n'ibyumba 4, sallon na salle mange, ikagira toilette 3 n'igikoni. Ariko inzu yacu nkuko murabibona ni shyashya, irabura utuntu duke tw'amasuku. Urabona irabura muri toilette ntazirimo, n'utubati mu gikoni ikatirangira ko waje twavugana mu giciro se ikajyamo se, cyangwa ko ukazabyishyiramo bitewe na toilette wifuza cyangwa se n'igikoni wifuza kubaka. Ibyo byose byaganirwaho mu gihe wabaye interest. Ikaze rero, hasi dufite icyumba kimwe na sallon na salle mange ndetse n'igikoni. Hejuru tugafite ibyumba 3 na master bedroom ariko safe container, ndetse n'ibindi byumba 2 bisharinga cyangwa se bisangiye douche na toilette. Reka noneho mukurikire kuri video, kandi nongera gushimira mpa ikaze ku bantu bashyashya. Niba ukigira hano bwa mbere kuri Property in Rwanda, nyaboneka ntibagirwe kana subscribe kandi uduhe like, share na comment, tubwire ukuntu ibintu uri kwibona, niba hari ibyo twakosora cyangwa se bimeze neza nabyo birimo, kuko byose nimwe dukorera. Reka dutangire no mbereka. Hano turi muri parking, imodoka 2 nini zijyamo cyangwa se 3 ntoya, hano ugaparika neza. Urabona decoration hano, indabo, urabona uko imeze. Iyi ni inzu nyirayo yubatse ashaka kuyiberamo, cameraman agenda atwereka. Urabona hano decoration yayo. Reka tuzamuke hejuru turebe. Urabona hano twa dufite system y'amazi, ashobora kujya ushyana amazi akajya yimena. Hari imashini izajya y'amazi ajya azamuka asubira. Ni ibintu byiza cyane ku bantu babiburayi barabizi. Aha dufite jaride, cameraman azatwereke. Wow, hano turi muri jaride. Yes, nkuko namwe mbabwira rero, urabona dufite garden yacu, jaride nziza itunganyije nkuko muri kubona. Iyi ni jaride. Aha nuko nabwaga ntazajya imashini izana y'amazi hari ahora asubiramo ameneka agaruka. Yes, ubona iyi ni jaride, ubona ko imeze neza. Reka tujyemo imbere turebe inzu yacu winjiye. Aha rero nkuko nabwona inzu yacu iri modern house. Iyi ni system, ubona urugi hano ugakinga. Yes, urugi ukaba wow, ukaba urakinze ukanakingura. Ku bantu babiburaye barabizi urugi, ubona ko ni ibintu byiza cyane. Nice one. Reka dukomeze twinjire. Aha rero twinjiye twageze muri iyi ni dining room cyangwa se muri salle mange, mu ruriro. Uko muri kubona nuko hameze. Tuvuye hano reka dukomeze mbereke muri salon. Ifite salon nziza uko muri kwibona. Urabona amatara yacu uko ibintu bimeze. Iyi salon yacu rero, aha dufite iyi miryango isohoka kuri bariko bitewe nuko ubishaka. Urabona ko iyi nzu ifite ibikoresho biri moderne, biri quality, bigezweho. Ukinguye uko bikubona hano uhituza ukagera hano kuri bariko, ushobora kwashyira intebe ukatutegura hano hanze bitewe nuko ubyifuza. Ubona ko ni inzu nziza igezweho ugereranyije n'agaciro k'amafaranga. Ubona ko ni inzu iri ku mafaranga make kandi inzu nziza igezweho nkuko muri kwibona. Aha ngaha urabona ko ni design hano, ushobora gutegura hano kubona kuri indabo ukashyira amavaze. Muri kubona ukuntu ibintu hano bimeze. Reka dukomeze. Aha rero dufite umwanya w'igikoni. Nkuko nababwiye nkitangira, ni igikoni kibura utubati. Ubona ko iyi ni space y'igikoni. Nkuko mubibona hano dufite umuryango usohoka ujya hanze mu gikari, ndetse hanze dufite n'ikindi gikoni cyo hanze ndetse na negisi y'umukozi. Mwabibonye neza. Reka rero mbereke icyumba cyo hasi. Nkuko nababwiye haraburamo ibintu bikeya. Toilette hano kamera abereke. Iyo ni toilette y'iki cyumba, ariko iraburamo ibintu bikeya. Hano nta toilette zirimo. Hano dufite icyumba cya mbere kiri hasi, muri kwibona nacyo nuko kimeze. Reka dukomeze ngiye kubereka no hejuru. Wow, ubona ko ni inzu nziza ari modern.
miliyoni 140 tukaguha iyi nzu ugatura ahantu heza, inzu iri class iri modern. Wow, wana amatara ifite. Reka tujye hejuru. Wow, iyi ni inzu nziza wakishimira guturamo wumva umeze neza, aka etage nziza modern. Mwabonye kubatswe bigezweho, wana amatara uko imeze, wana amatara hano ku maesikariye azamuka uko imeze. Wow, twageze hejuru. Yes, twagiye turi hejuru. Twageze hejuru kuri upstairs nkuko bakunda kuvuga. Hano dufite ibyumba bitatu, tukagira ibyumba bibiri. Cameraman abereke ibyumba bibiri bisangiye douche na toilette. Icyo ni icyumba cya mbere hejuru. Tukagira icya kabiri nkuko muri kubibona kuri video. Ibyo byumba uko ari bibiri bisangiye iyi douche na toilette nkuko muri kubibona. Uvuye aho ngaha rero tuhita tuza tukagira ahantu twakwita nka sallon ntoya, cyangwa se ushobora kuhakoresha office, ariko ushobora kuhashyiramo sallon ikaba iya kabiri hejuru bitewe nuko wowe bishaka nkuko muri kubibona. Wow, ubona ko iyi ni inzu nziza. Ukurikire. Wow, urabona uburyo ki ikoze. Cameraman abereke hano. Ubona ko inzu yacu ikozwe ku buryo bwiza, urebye design yayo uburyo ki yubatsemo. Reka dukomeze tuvuye muri sallon ya kabiri yo hejuru tujya muri master bedroom. Ubu ngubu ngeze, urabona ko inzu y'umuryango hano turi muri master bedroom. Iyi ni space ya master. Reka mbakomeze, reka mbatangize mu cyumba. Wow, twinjiye mu cyumba cya master. Ubona ko ni icyumba cyiza kinini, kiza kikagira hano ugasohoka ukaza kwibaraza kuri baruko. Urabona ko abantu bose murabizi hano washyira intebe ukajya ureba view yo hakurya hariya uko bimeze. Wow, urabona ukuntu bimeze kuri view. Ubona ko ni ibintu byiza cyane. Reka dukomeze, ngiye kubereka douche na toilette uko hayo uko hameze. Ubwo kivuye mu cyumba tukata muri corridor. Wow, iyi izaba ari douche na toilette. Uko nabwiye harimo ama toilette, douche na toilette ya master. Iyi ni corridor y'ahangaha, ahantu ushobora gushyira inkweto cyangwa se akandi kabati bitewe nuko ubishaka. Reka noneho ubwo tumaze kubireba, urebe iyi nzu, urebe ku mafaranga miliyoni 140. Ni amafaranga makeya. Inzu nziza iri class, iri modern, ugatura ahantu heza umeze neza. Urabibona ukuntu hameze. Ubwo twasuye hasi kuri downstairs tujya muri sallon nkuko twabitangiye. Wow, ni ibintu byiza cyane. Ubona ko ni ibintu byiza. Dusubire ku irembo gato mpite mbakatisha mu gikari. Wow, uri kubona ni inzu yubatswe bigezweho, ni inzu y'insirimu wakishimira gutura ku mafaranga make cyane, miliyoni 140. Waba interese tukakukaturira uko ukone igetse ukuntu imeze. Ubwo hano dufite inzira turajya mu gikari duciye hano. Cameraman aze adufashe turebe tujye mu gikari. Wow, ni inzu nziza. Ubona uburyo ibikoresho byubatse, amakaro, ikintu cyose nkuko mwakibonye. Hano turi mu gikari nkuko mwabibonye. Aha naho ushobora kuhategura ukajya washyira ibintu wanahegereye kuri sallon bitewe nuko babishaka. Yes, izi ni indabo hano mu gikari nkuko mwabibonye. Yes, uri kubibona hano ushobora kuhashyira n'akarima k'igikoni. Aha dufite ibaraza ryo mu gikari, hano mushobora gushyira washing machine hamwe ho gufurira ndetse n'ibikoresho bihari. Hano dufite annex, iyi ni toilette. Hano tukagira azajya igikoni cyo hanze nkuko mwabibonye. Reka cameraman abereke, iki kizaba ari igikoni cyo hanze nkuko muri kubibona. Iyi ni inzu y'umukozi. Ubwo hano utongeye ugasura mu gikoni cyo mu nzu nkuko twaze tubivuga. Hano tugaruka dusubire ku irembo nkuko kubona ahantu kujya wakanika imyenda yawe. Yes, ubona ko iyi ni inzu nziza cyane wakishimira kugura. Twagarutse ku irembo. Wow, urabona ya jaride yacu ko nagiye mbibabwira ukuntu ibintu bimeze. Yes, turarangije gukora tour yacu rero nkuko nabibabwiye. Reka